Wari ubizi neza yuko iyo uri umuntu uhora utanga intebe, igihe kigera bakagusaba guhagarara? Tujya tureba ibintu byinshi mu misango y'ubukwe. Hari igihe umuntu ataha ubukwe rwose yazindutse, agafata umwanya mwiza, agafata icyicaro cyiza, noneho umuntu uko yicaye yabona hari undi muntu uje rwose akamuhagurukira akamwicaza. Haboneka undi mwanya akagenda akicara. Haboneka uwundi muntu nanone, wa muntu ufite iyo mpano, mbese yumva ko ari umunyabwuzu, ari umuntu mwiza, ari umwana mwiza, akongera agahagurukira undi muntu nawe uje akicara, agahagarara. Noneho iyo haje n'undi muntu nanone wa gatatu, wa muntu ukunda guhagurukira abantu, arongera agahaguruka, noneho umuntu akicara, we agahagarara rwose, akumva nta n'ikintu binamutwaye. Noneho ubwo igihe kikaza kugera, noneho ugasanga noneho ba nyir'ubukwe, kuko babonye neza ko uwo muntu arimo guhagurukira abantu, haboneka nk'umundi w'umuntu w'umushyitsi w'imena, ntabwo bazajya guhagurutsa umuntu uwo ari we wese, bazahagurutsa wa wundi ufite impano yo guhagurukira abashyitsi. Ubuzima bwawe bwa buri munsi, umwana mwiza ariko ntukabye. Umufaransa umwe yaravuze ngo iyo umuntu abaye trop bon ahita ahinduka bonbon. Iyo ubaye mwiza cyane, abantu uhita ubabera bombo, utangira kubabera isukari banyunguta. Ni ngombwa rero yuko wiga kwihesha icyubahiro. Buriya hari igihe uhagurukira buri muntu wese ukagira ngo urimo urakora neza. Nagira ngo ubwire neza yuko hari igihe ukomeza kumenyereza abantu kubakorera neza bakakumenyera. Iyo bakumenyereye rero ni hahandi nyine uzabona bahuruduka hariya inyuma, bakaza bakaguhagurutsa wari wicaye kugira ngo undi muntu yicare, kuko babonye neza yuko umuntu wese uje ni wowe umuhagurukira. Rero menya gushyiraho imbibi mu buzima bwawe. Nutimenyereze cyangwa nutiga gushyiraho imbibi mu buzima bwawe, abantu bazajya bakurira, bazajya bagusagarira, bazajya bakwendera aho bakuboneye, kubera ko uraboneka nk'iki? Nk'inyama zabuze abaguzi. Ni ngombwa rero yuko wiga kwiha icyubahiro, kwihesha icyubahiro. Rero nk'uko mu bukwe bijya bigenda, wa muntu wigaragaza nk'umwana mwiza birangira ari we babujije amahwemo, ni we bahagurutsa buri gihe. Kandi uzabicunge, wowe iyo uhagurutse bikuryoheye n'umutima wawe mwiza, wumva nta n'ikintu bigutwaye, kubera yuko wumva ari uko nguko. Ariko iyo undi muntu aje akaguhagurutsa bakicaza undi, wumva kamere yawe ihababariye.